Maze uyu munsi tugiye kuganira ku ngingo ivuga iyo udafite icyo utanga. Iyo udafite icyo utanga, inshuti zitangira kuguhunga. Iyo ufite inshuti ukongeraho n'ibintu, bamwe usanga bagukundira ibyo bintu utunze. Iyo uramutse ubitakaje mbega ntacyo zikigukuraho, batangira kuguhunga buhoro buhoro. Niba umuntu wamuguzaga amafaranga akabona ntayo ugifite, ahita atangira gushaka izindi nshuti ku ruhande, kuko ntacyo uba ukimumariye. Hazaba igihe uzabigenzure neza urebe. Nta muntu n'umwe ushobora kuza mu buzima bwawe nta sano mufitanye, gaze gutyo gusa ntacyo bagushakaho. N'izo nshuti uvuga ko ufite, uramutse zigukeneye ntugire icyo uzimarira, bucya zagiye. Nuko inshuti akenshi ziteye, bucya ziciriyeho zagiye. Ndagira ngo wowe utarakora subscribe wakora subscribe. Urebye kuri iyo screen hari aho ubona yuko biri kugenda bakwereka ko wakora subscribe. Ukora subscribe kugira ngo video ijye ikugereraho ku gihe, ndetse ukore no kuri notification no kukazogera kugira ngo ujye ubona video buri uko nyaprodinze, buri uko nyisizeho. Rwose ndakwinginze, ubwo bufasha ni ugukandaho gusa, nta kindi bigusaba uretse gukandaho byonyine. iyo udafite icyo utanga uzajya kuguza amafaranga umuntu yange kuyaguha, ahubwo atangire kwibaza aho uzakura amafaranga, mbega aho uzakura ubwishyu mbere yo kuguhakanira. Yabona hari aho uzayakura akabona kuyaguha. iyo udafite icyo utanga agaciro kawe karagabanyuka. Umuntu iyo akubonye abona uri imburamumaro, kuko aba abona uri uwo gufashwa gusa buri gihe, ntacyo wishoboreye. Iyo uramutse uteye imbere ubona benshi baza bakugana. Hari n'abashobora kukubwira ko bagusengeye kugira ngo ugere aho ugera ubu ngubu, cyangwa se ibyo ugezeho ubu ngubu bakakubwira yuko bagusengeye. Ndagusaba gukora subscribe na notification no kukazogera kugira ngo ujye ubona video buri ko nyaprodinzeho, ujye uhita uyibona. Ngira ngo ni ibyo mbasabye, ni umufasha mbasabye, inkunga mbasabye. Nta kindi kibigusaba uretse gukandaho kuri subscribe, notification n'akazogera. Ndashimira cyane kuba wampaye umwanya wawe, wakoze cyane. Reba izindi video, reba aho ngaho handitse Light TV 20 uhakande, hanyuma birakujyana ku zindi video nagiye nshyiraho, nazo uzirebe. Kandi niba video yagushimishije wakora share kugira ngo n'abandi babashe kuzibona, ugakora na like kugira ngo nanjye mbone yuko wabikunze kandi nkomeze kubaha izindi video zigiye zitandukanye. Wambwira muri comment icyo wumva twazagarukaho utaha, cyane icyo wumva twazavugaho, ndetse ukanambwira muri comment ko ubonye iyi video, niba hari icyo nahindura cyangwa se niba hari icyo nagakwiye kuba nakosora. Rwose nabwo nta kibazo, nambwira muri comment. Kandi nizeye yuko iyi video yashimishije cyane, kandi mugira amahoro